Amagambo meza bice cumi umurongo wa cumi na kabiri avuga ngo ahagarara mu butware bw'Imana yamuhaye gutegeka nk'ubwo Yesu yaduhaye avuga ngo wazuba we hagarara kugira ngo ababisha babone uko babanesha Abisiraheli aravuga ngo nawe kwezi zolange elema nawe hagarara ngo guhera umunsi wose ngo izuba rirahagarara ngo n'ukwezi kurahagarara ngo ababisha bose ngo abisirayeli babagiraho ububasha barabica zina ry'Imana rihabwa icyubahiro ngo ku gasozi k'imbegiya lorangas olaimas ni wolo wanga ya sodobent korari sayun ihagaze kuri uyu musozi uyu musozi uri abakiranutsi uri abaririmbyi uri abahanuzi uri abatambyi mbaraga z'umwuka wera zigendagenda zikorera zikora imirimo
zubake zigira ibyo zihagarara wagarika abadayimoni duhagaritse abadayimoni twirukanye imyuka mibi twirukanye gukora kw'ibitega byose wowe wari waje kuroga ibirozi byawe birahagaze wewe waje guhumanya guhumanya kwawe kurahagaze wewe waje kumara imbaraga mu baje gukora umurimo lolaste lolamas kewe rovestatos kurahagaze kunesha kw'imana kurakose wayimbaraga ikorari ushusha umwuka wera ikora kandi wowe ubwawe uwiteka wagaze hano kuri uyu musozi kuko awuremye buri mumwe wese urahanga hatararemwa tugukomeye amashyi tugukomeye amashyi tugukomeye amashyi wewe waduhaye amaboko zina ryawe shimwe rihimbazwe amen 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 twebwe turi abasirikare ntago dutinya izuba nta nubwo dutinya imvura aleluya amen aleluya amen lolas enari abantu imana yahaye umwuka wera atari ururimi rw'igiswahire cyangwa igifaransa cyangwa icyongereza mwuka wera roho mutakatifu laraza ngo menekeza ngo wasiki mwahaguruke tuzamure ibendera mwahaguruke abatarawubona bicare abawubonye mwahaguruke rimwe kabiri gatatu aleluya gatatu sayuni aleluya gatatu korara hava amen mukomere imana amashyi amen yes hallelujah Angalie, historia ya kondu
songa bele songa bele tu songa bele ma bele wewe songa bele tu fata neno na Mungu na Mungu alinosema usika titama kosa bwende tu ukalibu kufikia kufikia ahadia Yokugota abu bahimana akabakiza nimusogongere mumenye yuko iteka gira neza ahiriwe abamukiraho marayika uiteka abambisha mahema yokugota abu bahimana kabakiza nimusogongere mumenye yuko uiteka gira neza ahiriwe abamugiraho marayika Yokugota abu bahimana akabakiza nimusogongere yuko uiteka hahiriwe abamuhungiraho marayika uiteka abambisha mahema Chidukanga turi mu mahema isumba byose turashimira imigunzu y'intare imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza ariko abu bahimana ntacyo tuzakina ntacyo tuzakina ntabyago ntabyago ikiduteye ubwoba ndetse na Satani Chidukanga, turi mu
intare imikunzu intare ibasha gukena no gusonza ariko abubaha imana haleluya nacyo tuzakena n'abyango n'abyango n'ukuri n'abyango ndetse na satani nawe nakidukanga Uratugose Barishimwe Urukundo rwawe mana Ruratugose Nukuri mbabazi zawe mana Hallelujah Ziratugose imbere n'inyuma Imbabazi zawe mana Ziratugose Urukundo rwawe Urukundo rwawe Tugose urukundo rwawe mana rutugose urukundo rwawe mana rutugose urukundo rwawe mana urukundo rwawe mana rutugose kandi babazi zawe babazi zawe Achire, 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 ach
ibiganza hari muhatunga ibiganza keretsa nimburoga cyangwa se ukabura umupfumu cyangwa se ukabugira ishyari ya shemasika
sawa sawa ni mubikure naboye nababanye muri hano Musasi wa Sioni Utawashika kunyaganyezwa Uhora uhamiteka byose Abamo se barahirwa barahirwa uko baza kuganeza baza tumwa n'imirimo y'amaboko yabo bose barahirwa barahirwa uko baza kuganeza baza tumwa n'imirimo y'amaboko yabo bose barahirwa barahirwa uko baza kuganeza baza tumwa baza tumwa n'imirimo y'amaboko yabo Ganza gacha gutya gacha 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 imana ihimbazwe Ariko baba munsi yawe bana abo ngabo bashamasha gushimwa Oh tuzahazwa tuzahazwa n'ibyiza byo munsi tuzahazwa n'ibyiza byawe tuzahazwa n'amagambo yawe tuzahazwa n'ibyiza byo munsi yawe Ahirwa baba mu bikari byawe Oh haleluya abo ngabo bashabasha kugushima Oh tuzahazwa tuzahazwa n'ibyiza byo munsi yawe Tuzahazwa n'ibyiza byawe Hagume, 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 hagume,
Hallelujah, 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 reka ntange itangazo rya nyuma ryihutirwa itangazo ryihutirwa ubu birahindutse nubona umwegeranye adafashwa ushobora gusanga arwanya imana umwimuke uzunye urwara ngushakiraho wicara uzunye agera ngushakiraho wicara nubona umuntu umwegeranye atari gufashwa Atugami bw'ijuru bugererwa n'umwami
cyuje ubukwe umwana we banza tumira abatore ubukwe abatumaho abagaragu ati nimugende mubabwire utumwari bifuje gusangira namwe amapfizi abyibushye haleluya yakakoze kugira ngo kandi abatumaho ati mubabwire mutumwami yifuje gusangira namwe ayayayayaya abyibushye yabazwe yakakoze kugira ngo Haleluya Oh haleluya Turagushimiye ko watwemeye Mani shime Haleluya Oh Abatore ubukwe Abatore ubukwe Ubutumwa bubageraho ariko ntibabitaho barabwiregagiza bafata abagaragu umwami barabica hey. Ntibabaza umwami bimutera agahinda abatore ubukwe kandi abatore ubukwe ubutumwa bubageraho ariko ntibabwitaho barabwiregagiza bafata abagaragu Nicho chatumye, nicho chatumye. Atangi tegeko, ati muhagarare mu nzira. Mubwira abahisi n'abagenzi, uwo mubona wese, uko yabasa kose. Mumubwire muti, utumiwe mu bukwe bw'umwana wa Kandi uwemera wese. Uwemera wese. Uwemera wese. Ubukwe bw'umwana kandi nicyo cyatumye atanga itegeko ati muhagarare mu nzira mubwira abahisi n'abagenzi uwo mubona wese uwo mubona wese mumubwire kandi uwemera wese uwemera wese Hallelujah. Nukuri. Nta kindi cyari kuturengera. Uretse itegeko umwami yatanze. Amen. Iryo tegeko. Iryo tegeko. Iryo ryadukijije. Nawubunditwe. Nawubunditwe. Nitwari mu batumirwa. Itekerezo neza. Iryo tegeko. Reba muri kamugire yawe urasanga nta kindi cyari kugukiza bikwari mu batumirwa reba mu mashuri wize urasanga nta cyari kugukiza ibyo byadukijije reba mu kazi ukora naho ubunditswe bikwari mu batumirwa oh iryo tegeko iryo tegeko naho ubunditswe bikwari mu batumirwa mu miryango cumi n'ibiri y'Abisiraheli ntabwo twari turimo twari inama zidafite umutekano ariko duhuye na Yesu mu miryango cumi n'ibiri y'Abisiraheli ntabwo nari ndimo Twari inama ariko duhuye na Yesu nukuri twari inama twari inama zidafite umugeni ariko duhuye na Yesu aduha icyerekezo nta yindi ngingo twari dufite yo kutwinjiza keretse imbabazi
Nibakwikiriza ntacyo bitwaye. Yes.
ureke mbabase umubatizo wa Yohana wavuye ku bantu cyangwa se ni ku bana bararebana bose bararebana baricyo bakusubiza ewe Yesu we ewe Yesu we ujyawe Yesu we, ntawe ni gatanga. Wawutuma bagabo barira mu bataranira kubera gufashwa
Imana kinaga ari gitaramo kimihigo ni gitaramo cyo guhimbaza Imana umuntu ubyina abyina bitekerezaho neza sibyo numvise twashimira Imana tujye gushimira Imana mu isengesho abaririmbyi bafite ukuntu bakoze kumaranga mutima yacu dutekereza uburyo Imana abantu benshi ibabeshejeho kandi mu buzima bigaragara ko rwo gupfundikanya ariko bakanga bakagira gute bakaba ndagira ngo mutuze mbasengere risengesho gakije cyo gushimira Imana twibwire yuko tuzirikana uburyo tubesheje ndabizirikana n'ukuri nta kindi kintu kuko nahoze arani hano nitanye mu pasteli wa hano mushumba yahoze arimo kuvuga ati uyu mushumba tubana aha ngaha hari icyo bita ibarwa z'umuhamagaro rero wasobanura ute uburyo waboba mu mujyi wa Kigali n'umugore n'abana wa pasteli murabona yuko Imana yaduhaye abana barenze barindwi ukabaho kandi nta kazi ufite kandi urumva uri mu mujyi wa Kigali muzi n'ukuntu ikiro kibiraye kigura ariko ibya Yesu ntabwo bitangaje nawe uwakubaza uburyo wishyura inzu muri mujyi wa Kigali n'ukuntu inzu z'i Kigali zihagazeho ariko ukaba nta kibazo ufitanye na nyiri inzu ariko mwanyemera tukayazamura
iki gitaramo ni cyo gushimira imana tuyishimire uburyo itubeshejeho uburyo ituyoboye kandi twe kuzaba abana bingaye wasobanura ute kera twabagaho abantu batagira ni isabune isabune yo gufura bafurije icyo bita umutanga abo ni abantu babaga mu ntara nkatwe atari mwe mwavukiye kwitana ariko wasobanura uke ute uburyo none usigaye wambara umwenda uwavanye muri dry clean kandi warafurishaga umutanga turagushimiye mana twifatanyije n'ijuru twifatanyije n'abubaha imana twifatanyije n'abera bose baherereye ku isi turavuze ngo uratangaje uburyo dutunze biratangaje uburyo turinda biratangaje uburyo waduhamagaye biratangaje uburyo tubeshejeho biratangaje uburyo tugaburira biratangaje uburyo twambika biratangaje uburyo turwanira intambara biratangaje uburyo wagiye uduha kubyara biratangaje uburyo turindira abana biratangaje uburyo turindira umurimo biratangaje uburyo wagiye utugirira neza biratangaje twibutse iminsi ya kera twibutse ibyo wakoze byose dutekereje imirimo y'intoke zawe tukuramburiye amaboko mitima yacu kugira iyi nyota nk'igihugu cyuruhijwe n'amapfa nta wera nk'uwiteka nta wahana n'imana yacu kuko ariyo yonyine ibasha kumenya imibereho yacu niyo yonyine ibasha kumenya imibabaro yacu niyo yonyine ibasha kumenya ibitubabaza niyo yonyine ibasha kumenya ibitugoye ibyo wakoze biratunyuze uburyo dutabaye biratunejeje uburyo utubeshejeho mwami bitumye twagaragaza amarangamutima imbere yawe n'imbere y'abantu bose bari ahangaha tuzamuye ibiganza ababyeyi bavugije impundu abagabo bazamuye amaboko wowe wakoze ibyo turagushimiye wowe wadutabaye turagushimiye imirimo yawe iratangaje turavuga ngo yewe Yesu we ntukabure icyubahiro tukiriho ntukabure icyubahiro mwami baraduhaye agakiza icyubahiro kibi cy'imana yacu twavuga ngo ibyo wakoze turacyabizirikana imana ihabwa icyubahiro none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo amen ubu tugira abantu bitwara atari uko ababyeyi babo babahaye kontaki rimwe na rimwe wanari ugasanga iwabo nta n'igare bagiraga kandi muri abo bantu nanjye ndimo data yagiraga igare ariko njyewe ndashimira imana yuko itagiye kumpa ngo impe igare ariko Yesu ntabwo twamuzamura ibiganza Yesu aratangaje ntabwo ajya arobanura ku butoni ibyo abantu bareba ntabwo ari byo imana igira gute ireba icyo nyikunde ntabwo igira logike nta nubwo igira amatiku nta nubwo yumva amatiku yumva amasengesho ibamere umugisha mu izina rya Yesu
kugihagararo ureba abantu wewe witegereza ahubwo witegereza mu mutima uburyo wamamagaye mo uratangaje wigeze ureba kugihagararo ureba nk'abantu wewe witegereza ahubwo witegereza mu mutima uburyo wamamagaye Yeah.
Mubona utagihona abanyamasengesho amagambo agaze wandabaga. Niba abasizi bakwiye gusanga bamusanga n'isangano. Niba dukwiye gusanga badusaba igisano dufitanye n'amaraso ya Yesu. Komera, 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 komera. Ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiyani abisiraheli baranesha umva kunesha kw'imana oya ndirwana nk'abantu umva kunesha kw'imana oya ndirwana nk'abantu ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiyani abisiraheli baranesha umva kunesha kw'imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiya n'abisiraheli baranesha Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana Ibibindi we Ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiyani abisiraheli baranesha Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana Uva kunesha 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 kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha Ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiya n'abisiraheli baranesha Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana ibibindi we ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiyani n'abisiraheli baranesha Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana Uva kunesha Uva kunesha Uva kunesha Uva kunesha Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha Uva kunesha Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva kunesha kw'Imana Uva Ibibindi ni muri ndetse n'amakondera yirukanye abamidiya n'abisiraheli baranesha Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana Uva kunesha kw'Imana oya ndirwana nk'abantu Uva kunesha kw'Imana Oya ndirwana nk'abantu umva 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 kunesha kw'Imana Uva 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 kunesha kw'Imana
هزر مزابيت. أنا مريض يا إبي مزامورة مبكرة هزر.
muyazamure hejuru mbarebe gucyo bari ababyeyi to dore bari abatesha muyazamure gucya aha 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 kira gihande mwabaye abayehova canke muri abarokore muyazamure ndebe gucyo gucyo warahabaye warahabaye mu bitaro warahabaye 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 muri sayuni warahabaye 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 mana we warahabaye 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 aha sawa gira gutya gira gutya gira gutya gira gutya avuga ngo birarangiye neza ibyaguteraga birarangiye ibyakugenzaga gira gutya uvuge ngo birarangiye imivugo mabari barakuvumye gira gutya uvuge ngo birarangiye nta muntu wazanye haleluya ngo ntange ntabarayizamure aba hano bite nta haleluya mufite sawa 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 aha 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 reka nakire umukozi w'Imana mwarimu Damascene yigire hino Nabisira heri baranesha Tunga kunesha kwimana
Hoya nirwana mabantu umva kunesha kwimana Hoya nirwana mabantu umva kunesha kwimana Hoya nirwana mabantu umva kunesha kwimana Hoya nirwana mabantu umva kunesha kwimana Hoya nirwana mabantu umva kunesha kwimana Hoya nirwana Shimmy, man, I had a high.
bonde la mauti. Yeah.